nubwo dukoresha ijambo bwija, ariko tugiye kuvuga ku mboga zose ziri mu itsinda ry'ibimera byitwa amaranta species mu cyongereza. Zikaba imboga zirimo amoko agera muri 80. Muri ayo moko harimo izo duhinga, iza kimeza, ndetse no mu kinyarwanda amazina aratandukanye. Iyi ni M250 TV, tugiye kurebera hamwe akamaro k'imboga rwatsi ku mubiri wacu. Jyewe ndi Muhire. Izo tuzi nka dodo nazo ziri mu bwoko bumwe n'izindi. Izo mboga twavuga imbwija nyirizina, dodo, imbogeri ndetse n'imiriri. Izi mboga kuri ubu ngubu ku mafunguro menshi uzisangaho, zaba zitetse ukwazo cyangwa se zitekanywe n'andi mafunguro. Izi mboga zitwa imiriri ni za mboga zitukura, zikaba nazo ziri muri uyu muryango kimwe n'izindi. Izi mboga ni isoko nziza ya proteine, imyunyugugu inyuranye nka calcium, potassium na za vitamini nka vitamini A, C ndetse na vitamini K. Ibi rero bituma zigirira akamaro kanyuranye ubuzima bwacu. Imbwija ni isoko nziza ya proteine. Icyo ni cyo kintu cya mbere wamenya kuri ubu bwoko bw'imboga, kuko n'umwihariko wazo. Proteine ubusanzwe ni ingenzi cyane mu mikurire yacu, mu ikorwa ry'uturemangingo dushya ndetse no mu gusana utwangiritse. Si ibyo gusa kandi, kuko proteine zinafasha mu mikorere myiza y'umubiri no mu gukora neza kw'inzungano zinyuranye. Mu kandi kamaro k'imboga rwatsi harimo gusohora uburozi mu mubiri. Kimwe na soya, izi mboga zifite muri zo ubushobozi bwo gusohora uburozi mu mubiri, bityo bikawurinda kurwara kanseri zinyuranye. Si ibyo gusa kandi, kuko binagabanya uric acid, bityo bikarinda kurwara indwara zinyuranye zo kubyimba ndetse no kuribwa mu ngingo. Mu kandi kamaro k'imboga rwatsi ni ugukura kw'amagufa. Mu mbwija harimo imyunyungugu inyuranye, by'umwihariko harimo calcium. Kubona izi mboga zikize kuri calcium nk'imbwija biragoye. Calcium ifasha mu gutuma amagufa akomera, amenya agakomera, bityo bikakurinda kugaragaza ubusaze burangwa no gukuka amenyo ndetse no kumungwa kw'amagufa. Mu kandi kamaro k'imboga rwatsi ni ugufasha mu igogorwa ry'ibyo turya. Imbwija zikize kuri fibre. Fibre zizwiho gufasha igifu mu mikorere yacyo, bityo kikabasha gukamura intungamubiri mu byo twariye. Ikindi ni uko imbwija nta gasukari na gake kabamo, bituma rero ntawe utemererwa kuzirya. Akandi kamaro k'imboga rwatsi, ziriya fibre tumaze kuvuga haruguru zifasha mu kuringaniza igipimo cya cholesterol mu mubiri hasohorwa imbi. Mu mbwija dusangamo kandi vitamine K ifasha mu mikorere myiza y'umutima, dore ko inafasha amaraso kuvura iyo ukomeretse. Potassium irimo nayo ifasha mu kurwanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Mu kandi kamaro k'izi mboga harimo kubyimbura imiyoboro y'amaraso. Ku bantu bamwe cyane cyane abageze mu zabukuru, imitsi yabo cyane cyane yo mu maguru no mu maboko ihora yireze ndetse inaryana. Mu mbwija rero dusangamo ikinyabutabire cyitwa lutein. Iki kinyabutabire kikaba kizwiho guhangana n'iki kibazo, ndetse no kuba harimo vitamine C bifasha muri ubu burwayi, kuko iyi vitamine ituma hakorwa collagen igakomeza imitsi y'amaraso. Akandi kamaro k'izi mboga ni ukureba neza. Birazwi ko imboga rwatsi hafi ya zose ari isoko nziza ya vitamine A. Iyi vitamine rero tunayisanga mu mbwija, aho iboneka ku gipimo gihagije. Iyi vitamine irinda indwara yo guhuma ikunze gufata abashaje kimwe n'abandi, igatuma kureba neza nijoro biba ingorabahizi. Kurya imbwija rero bikosora icyo kibazo, bikanarinda abo bitarabaho. Akandi kamaro ni ukurinda umwana uri mu nda. Imbwija zirimo kandi vitamine B9 izwi ku izina rya folic acid cyangwa se folate. Iyi vitamine ni ingenzi ku mugore utwite, kuko irinda umwana uri mu nda kuzavukana ubusembwa cyangwa se ubumuga. Akandi kamaro ni ukurwanya umubyibuho. Kuba izi mboga zirimo proteine nyinshi bituma kuzirya mbere y'andi mafunguro bitera guhagije, ubundi ukaza kurya bike
bityo ibiro ntibyiyongere ahubwo bikaba byanagabanuka. Mu kandi kamaro k'izi imboga ni ugutuma umuntu agira imisatsi mizima. Niba ushaka kugira imisatsi ikomeye kandi isa neza, imbwija ntizikabure ku mafunguro yawe. Zirimo ibizwi nka amino acid itaboneka henshi yitwa lysine, kandi umubiri ntubasha kuyikorera. Tuyikura mu byo turya gusa. Amino acid yitwa lysine ituma umubiri winjiza calcium nyinshi, bigatuma imizi y'imisatsi ikomera. Birinda kandi kuzana uruhara rukunze kuzanwa n'abagabo. Icyitonderwa hano tugomba kumenya, kimwe n'izindi mboga rwatsi zose, imbwija nazo zifite muri zo ibizwi nka oxalates. Bityo ku bantu bafite ikibazo cy'utubuye mu mpyiko, babirya ku rugero ruto, kuko kuzirya cyane byabongerera utwo tubuye. Muri rusange kandi izi mboga ntizitera umubiri ubwivumbure. Gusa niba bikubayeho, wagana ivuriro rikuri hafi. Ubwivumbure butewe nazo uza nyuma y'iminota mike umaze kuzirya. Ikindi tugomba kumenya nuko zihabwa umwana mu byo kurya iyo arengeje amezi 8. Mbere yayo ahabwa epinare. Mu kuzirya ushobora kuzitogosa cyangwa se ukazinyuza ku muriro gake harimo amavuta. Umeze nk'uzikaranga, ariko ukirinda ko zihishwa n'amavuta kuko waba wangije zimwe mu ntungamubiri zibamo. Ikindi, utubuto twazo natwo tubamo intungamubiri nk'iziri mu bibabi. Kuduteka rwose nta kibazo biteye, ndetse uramutse unabonye twinshi ugasyamo ifu wayivanga n'andi mafu ugakora igikoma cyangwa se supu bitewe n'icyo ushaka. Iyi ni M250 TV mu gice twahariwe ubuzima. Tubibutse ko tugaruka ku buzima, imibanire ndetse n'imyidagaduro kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kugenda neza. Kora subscribe nimba utarayikora, ndetse ukore no kukazogera kugira ngo ibyo tugenda tubategurira ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ujye udufasha kandi usangiza abandi amavideo yacu kugira ngo turusheho kwaguka kandi turusheho gufashanya. Nimba wakunze ino video, kora like, twandikire kandi muri comment icyo wumva twazagarukaho. Ukeneye inama zihariye zijyanye n'ubuzima ndetse n'imibanire, watwandikira unyuze kuri adresse ziri muri description. Jyewe wibakusanyiriza nkanabibagizaho, nitwa Muhire. Ciao ciao.